Njyewe reka mbabwire case ya Sumana hano yantereye ubwoba kwizigira. Hari n'abantu, ibintu bya Rayon Sport ubu ngubu musigaye mubona ntagishaka kubijyamo cyane. Nabaye mbirebye, ndavuga ni reka mbanze monitoringe Amasituations ndebe ibintu nyarebera ku ruhande. Kuko ndi kubona ibintu wari wabona nk'abantu bakurura ibintu bashaka kubijyana mu cyerekezo runaka, ariko uko kuntu bari kubipullinga babishaka mu buryo runaka, ukabona icyo cyerekezo bari kubijyanamo gifite ukuntu kiri guhabwa imbaraga cyane muri media, kiri gusakuza, kiri guhabwa ingufu nyinshi, gihagurukanye ikibatsi, uri kubibona. Noneho bikanakorerwa n'ikintu kimeze nka campaign, noneho n'utacyumvisha ukabona abantu bashaka gukubita hatagira umwumva. You see, bene ibyo bintu ngiye mbigendamo gahoro, kuko akenshi biba byishemo inyungu z'abantu ku giti cyabo. Case ya Sumani iri muri case muri Rayon Sport zisanzwe. Ndabivuga by experience, ndabisubiramo by experience. Noneho bino ndabivuga, si bya bindi kwizigera ngo umuntu arikina. Ndabivuga nk'umuntu wabyize, nk'umuntu ubizi, ndabivuga nk'umuntu wabibayemo umanaginga abakinnyi. Nta muntu ujya uhanira umukinnyi comportement yo mu kibuga itari indiscipline. Nta muntu ujya uhanira umukinnyi indiscipline tactique ngo amuhagarike, ntibibaho. Amuhagarika imyitozo. Uzi icyo Akazi. Ariko mana, Sumani yararenganye ku rwego ruteye isoni rukabije. Abareba bajya mwumva bino bintu tubasobanurira. Ntabwo birumvikana. Asumani ntiyasibye imyitozo kwizigira. Asumani ntiyigeze akoroga umuntu wese mu myitozo. Ntiyarwanye. Asumani Ntiyatukanye. ntiyigeze arwana. Asumani nta kosa namba yakoze ryo hanze y'ikibuga. Nta muntu yagira ikibazo muri dressing room nawe. Bapanze match, baravuga ati tugiye gukina na APR. APR ifite uruhande ruriho Watara rukomeye, niho bacisha imipira, kandi turabizi yuko APR iraza kubisatira cyane. None we Asumani, ntabwo nshaka ko ukina nka nimero 9. Wowe Asumani ugomba gukina ku ruhande, ukazajya ugaruka gufasha umudefanseri. Uwo mudefanseri uri gufasha kuri urwo ruhande wataraca, ubwo ni Ndayiberi. Ubwo ni Dawo Benazizi. Ubwo ni Dawo Benazizi. Mwumve neza, tujyane mucya kugira ngo muzibire ataza kuza guca kuri urwo ruhande akadutsinda igitego. Mbere y'uko iyo match iba, uribuka match ya mbere ya coach uyu wa Rayon Sport, ya yindi Rayon Sport yatsindaga ni Muhanga? Ninde batsindaga mbere yo gukina na APR? Babanje kunganya na Etincelles. Si Gorilla se? Babanje kunganya na Etincelles. Match ya mbere yatuje uriya mutoza yanganyije na Etincelles. Aha, urakoze. Yanganyije na Etincelles. Bakina rero 1-1. Bafashe umukinnyi Asumani, baramubwira ngo nakina n'ubundi ku ruhande, ku 9 hakine uyu musore witwa Gloire Ngombwa. Gloire aramubwira ko se tuvugishije ukuri, umuntu asanzwe akina ku ruhande, njyewe nkina ku 9, none uri kumbwira ngo njye ku ruhande hanyuma we ajye ku 9. Aramubwira ati coach, ndabyubashye, ariko mfashije nakina ku 9, kuko Gloire n'uryoherwa no gukina ku ruhande, nanjye nkaryoherwa no gukina ku 9, mbese watuguranira imyanya. Asumani umutoza icyo gihe ntiyamwumva. Arangije arongera kuri iyi match azanye umukinnyi mushya nka Bienveni. Bienveni waje ngo ari umuwinger, aravuga ngo no, ngo Bienveni ngo nagenda akine kuri attaque. Nibyo, ni nka Muhanga myitozo myinshi. batsindaga, ni Ni Muhanga. Muhanga batsindaga, nibyo, ni Muhanga Match ya batsindaga. Muhanga niyo batsinze. Niyo nabyibukaga. Kubusa. Ngo Bienveni ngo nagenda akina kuri pointe nka nimero 9, ngo hanyuma Asumani asubire ku ruhande. Asumani wenda no gukina ku ruhande yaranahakinaga, yanabyumva. Icyamubabaje, none se njye match ya derby y'ubushize ntabwo nayikinnye, nayo ifite ikibazo, abareba bantegerejeho ibitego, umuntu ari kunsaba ngo nijye kudefanda, ngo njye kudefanda Watara. Ese kuki twe tutakwataka, Watara akandefanda? Nanjye ndi umuntu utsinda ibitego. Bwa mbere attempt yakoze kwizigira ajya ngo kudefanda nk'uko wabimusabye, yateye tackle yari imuhesheje ikarita itukura. Mwese murabizi ko n'ubu APR mu bintu ivuga iravuga ati Ah, Asumani ikarita yagombaga y'umutuku ya kurya Asumani. ikarita itukura. Ati yateye tackle mbi bitabaho. Asumani aravuga ati ngiye kurya carton rouge ya kare gutya ngo ndajya gufasha umuntu. Asumani mu mutima we hari nk'aho yatekereje ko batakuye umukinnyi bazanye udashobora gufata umuwinger ari umwe kuri umwe, niba afite ibibazo by'imyitozo, amaze umwaka n'igice adakina, kuki coach atashyizemo abaganijoro basanzwe bakina akamushyiramo? Ubwo aragira ngo ameshe ikarita itukura. Nibwo Asumani yatangiye kwigira abwira mu kibuga. Vinyina ati girayo twugura. Uzi icyabaye bro? Ngo muri half time yaramututse ngo yendaga kumwica, bamubwira ati uramara iminota 10 ukina ibyo ntakubwira, ndagukuramo. Asumani arongera arihangana, batangira Ajya kuri icya wing. kabiri, asubira ku ruhande akazajya adefanda nk'uko babimubwiye. Barazamuka, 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 barazamuka. Rayon Sport sinzi ukuntu yahinduye agapira, Asumani yageze muri box. Wakanazemo. Ubanza umutoza atarabibona ko yahinduye kuri point, arajyana yatsindiye. Umuvandimwe witwa Karikaza n'ujya ufata utuvidewo, hari akavidewo Romama ari kubwira umutoza wa ati tuza, karahari kuri nuza kuri Instagram ya Karekezi, uze kukareba. Ngo yararakaye ukuntu basa nk'abatonga. Noneho nuza akaza amubwira ati, agasa nk'umuha ibisobanuro, akamutunga urutoki, undi akamubwira ati tuza. Ubwo uzi ngo ikintu yashaka kuvuga ati nubwo atsinze ndashaka kumukuramo, match igiye kurangira, tuza, yatsinze igitego uramukuramo, twari turiye bitatu, kuko APR yatsinze icya kane nyuma. Atsinzemo kimwe byibura. Ubwo bakiri kudisikita, APR bishyizemo icya kane. Umutoza aza avuga ngo umukinnyi ngo yakinnye ngo ibyo atamubwiye, ngo yakinnye ngo ibintu bye, ngo yishyiraga ku icyenda, ngo arinde wahamujyanye, ngo uko namubwiye ngo akine ku ruhande ngo adefande. Kwizigira. Uradefanda bareba. Nibyo natangiye mvuga, yego, ntabwo rwose navuga ngo Asumani yari afite ukuri 100%. Oya, yakoze amakosa, yakoze ikosa kugira Yakoze gukina ikosa. ibyo umutoza atamubwiye. Yego, ariko Kwizigira Rwose yakoze ikosa. Ariko muri fairness y'umupira, ariko rihanishwa uwo mukinnyi ntabwo umukura mu myitozo. Ikosa rikura umuntu mu myitozo ni ikosa ririmo kwica ibyo bita règlement d'ordre intérieur, amategeko n'amabwiriza y'imbere. Y'imbere. Nicyo Namubwiye ko kigususpanda. muzagera kuri bisi saa 1, none bahageze barakubura. Nabuze ni telefone muzibike. Niyo wakwitegera moto Ni nabyo ukagera Asumani we yasabaga. wemerewe guhanwa. Asumani yaravuga ati none se ibyo ushaka kunkosora uzabimosora utanari mu myitozo? No, uri kumwe ngo mve mu myitozo? None se ninjya gukora njyenyine, ibyo ushaka ko menya nzabimenya ntutari kuntoza? Bivuga ngo icyo yashoboraga gukora wenda mu guhana Asumani, uko mbyemera, ari nacyo n'ubuyobozi bwagize ubushishozi, ndanavuga n'impamvu ibi byaje, yari yamuzanye mu myitozo ibe agakorana n'abandi, agakora imyitozo, yarangiza akamubwira ngo uri umukinnyi mwiza, wanatsinze igitego kuri APR, n'abareyo baragukunda, ariko kubera ko utubahirije amategeko n'amabwiriza nari nakoresheje muri iriya match, Urarya bench. iyi match ikurikiyeho yari Hilal, urarya bench. Yashaka ntamushyire muri 18, ariko ntiwakura umukinnyi mu myitozo ngo yagiye ku icyenda atsinda igitego, ngo yijyane ku ruhande. Iyo ni case turimo turavuga ya Ariko ifite aho Asumani. ituruka. Reka tuyijyane, ujyane n'aho bituruka n'ahandi. Hari umuntu uri kubaza ngo gutsinda igitego ni ikosa, none abasobanurira wa muntu. None se dressing room ya Rayon Sport ko yatangiye kugira ibibazo hakiri, kuko turavuga Asumani, ariko Abedi kuva atashyirwa muri 18 yaravuze ati igihe ndwaye ivi n'imyitozo ntayo arimo arakora. Dressing room ntabwo ifite ntigize kugira ikibazo, kandi n'ikipe n'ubundi itari mu bihe byiza. Abedi banamwandikiye ibaruwa imusaba ibisobanuro impamvu atari kwitabira imyitozo, bakamubwira bati ko tudafite raporo y'abaganga ba ekipe ivuga ko iryo vi urirwaye, kuko nyine abaganga ba Rayon nibo bavuga ngo umukinnyi ararwaye, kuko umukinnyi arwaye abibwira abaganga, bakapima niba koko arwaye, bakamenya n'uko bamuvura. Ntabwo umukinnyi avuga ngo njyewe ntabwo nkora ko numva ndwaye, oya, ni raporo itangwa n'abaganga ko urwaye. Niba batakira raporo y'abaganga rero, urasabwa ibisobanuro by'impamvu utari kwitabira imyitozo. Bikavuga ko Abedi nawe atishimiye uburyo match nk'iriya byibura atari mu basimbura. Icyo bita gararande. Bano bakinnyi b'i Burundi bakunda izi match zo mu mahoro, my friend. Kumva ngo bajya gukina na APR cyangwa n'andi makipe akomeye cyangwa n'izi za Erega niyo Singita gushakira akazi. Niyo kipe nicyo banzaniye. Niyo match yo gushakira Ntabwo akazi. naje gukina na za Muhanga zonyine. Ugomba kumpa iminota byibura nk'uko wanguze ndi umukinnyi ukomeye. Abedi niwe uhembwa amafaranga menshi muri Rayon, niwe waguzwe menshi muri 25 miliyoni ku mwaka umwe, ari gusoza amasezerano. Aravuga ngo ni gute? Oya, ko numvishe ncitse intege muri imbere, ari gusoza amasezerano. Ari gusoza amasezerano. Ndabyibuka bamugura niho mu kanya Ese kubibona ni ukuri mu kanya Yaguze bari umusimbura. kumumurika amani na data. Asigaye Ubu ku wa amezi 5. gatandatu arabasoje. Arabasoje. Barakize, ni miliyoni nka 50 nabo bijyanye, walayi, uteranyije Arazi na sari miliyoni na 50. Niburikiye amezi 4. Ntarenza miliyoni kuri sare. Miliyoni nk'2 na Abedi kimeze nahembwa nk'icyatanu cy'idolari. Abedi yahembwa icyatanu. Ni miliyoni nk'2 na 300. Abedi yahembwa Bimeze icyatanu. neza Amafaranga arayajyana, ariko ntabwo wamurenganya kubera ko hariho n'ibyo bibazo by'imvune n'ibindi, ariko nakavuga ngo nanjye nkeneye gukina, kuko urumva niba ari no gusoza n'amasezerano, ntabwo byaba ari byiza gusoza utari gukina. Aho rero- Agasanga rero akeneye kuba akina. Kandi ikindi wenda Rugaju akomeza, Abedi ahuje agent nande? Na Asumani. Na Asumani. Baba muri kampani imwe, niko wabyita, bafite umu agent umwe. Bivuze ngo niba bafite umu agent umwe, bakina mu ikipe imwe, bombi ari n'Abarundi. Hari uburyo bagomba kugira icyo kintu cya Cy'ubucuti. solidarity Na cyo no solidarity, gufashanya. gufatanya. Bakavuga ngo rero iyi crise iri kuza muri Rayon Sport byanze bikunze ishingiye kuba umutoza akeneye kugaragaza abakinnyi bo yaguze, abo yahasanze agasa naho ashaka kubashyira ku ruhande, kuko iyo ubirebye rwose ubona ko ariko bimeze. Kandi akenshi hari n'abakinnyi bahurira ku myanya imwe n'abo bakinnyi turi kuvuga b'Abarundi. Abedi akavuga ngo rero nanjye nkeneye kwivugira, ndamutse ncecetse ntabwo ikibuga ntazagikandagiramo aha data. Noneho Tambo we rwose ngo yabibwiye n'abakinnyi, avuga ati: "Iyo ndebye umutoza Bruno Ferry mbona rwose tuzakorana habe mu maso yanjye nkimubona." Nkimubona. Akaba complice kabisa. Bruno Ferry. Iyo mureba mbona tuzakorana. Ikintu tugomba guha abantu. Nibyo rero ndavuze, mvuga mu kiganiro, mvuga ntabwo ngiye kuba nka Kazungu. Kazungu Yaravuze ati iki, grand frère? Yaravuze ati: "Rayon Sport mujye gushaka umutoza." Ngo mwirukane. Ngo mwirukane, ngo byarangiye. Murabeshya, ntabwo yabikora. Mu kiganiro. Bakamubwira bati bahita baza none cyane. Ati: "Kuraho, kuraho." Ati ibyanjye birangira kare. Yaravuze ati: "Ibyanjye igiye birangira kare." Ati nta kintu mfata. Nta mutoza mufite. Ati: "Mushake umutoza." Gufatamo. Ni hatari. So ikibazo gihari, Kwizigira, Ese uyu rero munsi iki kibazo ukijyanirane n'urwego abakinnyi baba bagezeho ubu, byibuza iki cyumweru kimwe hari icyo abakinnyi baba bamaze kubona kugeraho ko ari abakinnyi bifuzwa gukinishwa, hari urwego rwenda rwaba rumaze kuzamuka muri iki cyumweru kimwe. Ubwo birajyana na za Iby'urwego ndani. rw'abakinnyi wenda byo kuri Al Hilal sha sinzi, tuzareba match. Ariko Rayon nkurikije Al Hilal ukuntu iri guhana match 14, ibitego 35, sinzi, umupira ugira ibyawo, ariko ntacyo nshaka kwizeza abantu, sinshaka kubeshya. Al Hilal na APR ntiyapfa gukandiraho. Al Hilal irakomeye. Irakomeye. Iri gukina Champions League ya Afurika. Igarika amakipe hano, mwarayibonye yo muri za Algeria ejo bundi barashende. Batsinze Muhanga Batsinze bitatu. Muhanga bitatu. Oya, ndavuga barasa muri Champions League. MCR. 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 Muri section za MCR z'ibirya hano. Bajya muri Kongo banganya na Rupopo. Bacanye na Rupopo. Match ya Muhanga. Turakiramo za Rayon na za APR. Match ya Muhanga, umutoza yaravuze ati: "Abakinnyi ba Manuel Foromo bagira umugisha maranye namwe igihe kinini." Yabicaje bose. Akinira abakinnyi Aba ni ababenceri ba Foromo, ubundi ni ababenceri. Irakomeye. Ibaze ko umubenceri wayo niyo top scorer wa shampiyona, afite ibitego 10. Urumva abakinnyi bose baragarutse. Dukomeze dusoza. Kwizigira, hari ikibazo kimeze gutya tuva kuri Rayon. Nibyo, twese turabyemera ko ibibe na APR, bibe na Polisi, izi kipe zacu ubona nyine hari manque de qualité, hari ukutuzura kw'abakinnyi beza, bwiza bw'abakinnyi. Icyo kibazo APR hari imyanya ushobora kubonamo ingahe yakongeramo, Rayon, iyo Polisi n'izindi rwose ikipe zacu, icyo kintu turakiza. Ariko ikintu ntari kubona muri Rayon, ntari gusobanukirwa, ni ishyaka n'ubwira bwo gufata abakinnyi basanzwe bahari tuzi bari beza mu myaka mike ishize, abantu bakavuga ko nta kirimo completely, bakwiye kugura abandi bato bafite profile zidatandukanye n'iz'abo ngabo banenga. Ndabiguha mu buryo bworoshye. Iberi, ndabizi uri umuntu ukurikiye umupira mu Rwanda, yewe no kundusha kuri ano makipe byibura amatomati. Ibe ugende unkorera comparaison muri honest opinion, hanyuma Abanyarwanda bafunguke, babone, bahweze amaso, babone ikintu muri Rayon. Njye ndi gutinya ikintu cyo gushaka gukomeza kugura ibintu bizashyira Rayon Sport mu bibazo, kubera impamvu ndi busobanure ebyiri. Ubwa mbere, Kwizigira, Rayon Sport ntihambwe ukwezi kwa 12, ukwa mbere kugeza ntihambwe ukwa 12, s'il vous plaît. Iri gushaka umushahara w'ukwezi kwa 12, sibyo? Ukwa mbere kugeze hagati rero yari igize amahirwe, ibonye amafaranga yo muri Peace Cup, kiriya gikombe abagore batwaye, miliyoni 20. Kongeraho n'10. Super Coupe, yego. Kongeraho n'10 z'abagabo. Iz'abagabo zo Boni Mugabo arazigumana muri FERWAFA. Impamvu agomba kuzigumana, uzi ko kwandikisha umukinnyi w'umunyamahanga ni miliyoni 2 ku mukinnyi umwe. Rayon Sport yandikishije batanu. Ntabwo ari batanu. Yavuze ati: "Ni miliyoni 2 gukuba batanu ni 10. Nzibahaye ndabizi nimwazazinyishyura, ndazigumanye." Rero mbonyeho amafatira nari kubahereza yuko rero yabaye iya kabiri kuri finale ya Super Coupe. Ubwo rero Ya biburese kuri Radiyo Rwanda ya kera, ati uyu nguyu nta Kuko yari yabakopye. Yabakopye, nahise. Barabandika bataratanga Yarabwiye amafaranga. ati: "Ndabakopye." Federasiyo yarabakopye. Bandikiye abakinnyi mutaranyishyura, rero mfite amafaranga yanyu ya Super Coupe, miliyoni 10 ya Rayon Sport y'abagabo, izo ndazigumana. Iy'abagore kuko yatwaye igikombe nabaye miliyoni 20. None izo Rayon Sport zombi, y'abagabo n'iy'abagore n'abakozi bayo, payroll ni miliyoni 43. Tujyane neza ibe kuri payroll ya miliyoni 43, Skol irabaha miliyoni 22 za buri kwezi. Bari bagiye kubona miliyoni 20 ziva muri FERWAFA, si zari 42? Hari ukongeraho miliyoni 1 zikaba 43. Ubu bwira bwo kudahemba, batarishyura abapaveri inzira y'ama recrutement n'abandi, bakaba bashaka, unyumvire, ya narrative yo kuba ngo nta bakinnyi bahari, ari nacyo kintu ngewe ntazanatinya kuvuga. Ukuri kuzavugwa paka, kuko abantu bishe inyuma bashaka inyungu zabo, bashaka kujya muri ekipe, hanyuma bagarema ama narrative ngo hari abantu ngo bakoze ngo ibi, ngo bakoze coalition imeze gutya. Iyo mwe muvuga mutakoze ibyo yavugaga mbere, ngo bisi muri Rayon irihe, ngo imishinga ya Rayon, ngo Tadeyo yabangamiye irihe? Ibyo bintu by'ibinyoma birarambiranye. Tujye tuvugisha ukuri. Urimo uravuga ngo urashaka kuzana umukinnyi witwa Mukire Confiance, umudefanseri wa Marine. Kina muri Marine, ni saison ye ya kabiri muri shampiyona. Ese Rushema na Emery na Yusudiyanyu uzakira na Bangara n'uyu nguyu Cimanga, Cimanga. Urajya kugura umudefanseri w'umunyarwanda Bambaye Mwaxia. utarahemba gute? Tujye tuvugisha Ushatse ukuri. wanaguma kuri Rushema gusa.